Nitwa Nyirabahire Nayiti, utuye muri Gatsibo, mu mudugudu wa Gatare, Gatsibo, Gatsibo. Ikibazo mfite ni umuhanda. Reba n'ubu nambaye ibirenge, inkweto zancikiyeho. Turashaka ko badukorera umuhanda rwose, nicyo kibazo dufite, niyo mbogamizi dufite. Umuhanda uva hariya i Gatsibo ukaza ukaca hariya ukazamuka ugahura n'uwa Kabarore. Aha ngira ngo icyo kibazo nicyo mu bigaragara. Kandi si Nicyo twe jyenyine, ni twese rusange, abantu benshi. Noneho kugira ngo tuve aha ngaha tujye i Gatsibo, kuri moto twishyura 2500, ku modoka tukishyura 1000, kandi ari ahantu ha hafi. Aha none icyo kibazo ngira ngo ni ikibazo bari kwigaho cyane, uraza gusubizwa mu minsi, ntabwo Turakigaho rwose. Ntubona uko nambaye zancikiyeho, ndi kumanuka hariya mu misozi, manuka. Nibyo. Ngenda mpirima ngwa, ngenda mpirima ngwa, kubera kuko imodoka zajyanye abanyeshuri. Ubundi twabonaga akamodoka kamwe tukakishyura icyo 1000, nako twakabuze pe. Dukoresha iki? Kumanuka n'amaguru, tugenda duhirima. Ubu nambaye ibirenge. Ndashaka ko ncuruza nabona agafaranga nkagura udukweto, nkazamuka ntwambaye. Imbogamizi ni umuhanda pe. Aha ibyo ni byiza rero cyane. Ikibazo ufite ndaza kukigeza ibukuru, barebe ko bagikemura. Ngira ngo ni ikibazo gihuriyemo n'abantu benshi, ariko nta kibazo, biraza gukemuka.